Ubu ngubu tuvugana, Nyambo dusuye mu rukundo. Ibitotsi ko bikomeye. Karame. Wagiye mu ijuru ngo. Reka nizere ko umunsi we Upfa kuba nawe uramba. Kandi ari ubwa mbere turaba duhuye. Ese wowe iyo nkoko musanzwe muzi? Yago rwose naramusweye, ndamurobora, ndamucumita, ndamurongora, nawe ahita agira ati: "Ah, nibyo biraza wallahi, sibyo." Nzi ko nta mugabo wambara ikariso. Ndayambaraga da, ndayambaraga, ndayambaraga, ni ukuri kw'Imana, ni uko inuniraga iramfataga we gashuhirana. Njye ndashaka ibintu byawe kubera ko umubiri wanjye urimo urasanga. Ibintu byanjye biri kuri jyewe rero, byo kumbwira ngo abo bakobwa uzagenda ufata ibintu byabo n'abo bakobwa. Ntabwo kuri aha ngaha uri ivaze, waje kwicara aha ngaha, waje kuryama. Tuze no gupfa n'ubusa, ibintu turi kuvuga ni ibyanjye. Ariko ni umugabo wawe. Aline, watangiye umuziki ryari? Ah, natangiye umuziki muri I'm from Canada. Where are you from? Oh, you from Canada? Ah. Yeah. Me, I'm from Africa, Uganda. Okay. But I'm in America, Michigan. It's very good. Tumara gufata ubwo mwanzuro wo kuja mu rukundo n'ubwo gushakana burundu, bose igitekerezo bagishimye, bati: "Ngaho urugo niturushinge n'ubukwe tubukore." Ujya utekereza gushaka umugabo? Umugabo isoko ndongorwa buri munsi, umugabo uri kumbwira ni uwuhe? So wa mugani yaba ari uwo kumara iki? Nyine wumva ndashaka kwibaza, umugabo uri kumbwira ni uwuhe? Njye ndongorwa buri munsi. Uri umugabo ntabwo agikenewe. Wambara ikariso y'ubuhe bwoko? Ya gisirikare, ikariso tuti akoyisura murasabye abasirikare, ikariso ya gisirikare tuti. Abagabo bambara boxer, ntabwo bambara ikariso. Abagabo bambara boxer, ntabwo bambara ikariso, bambaraga boxer iki? Ego Mana yanjye. Okay, bambara. Alo. Alo. Bébé, ndagukunda cyane. Urinde ko nakumenye? Ni Yohani. Igice cya kangahe? Uzaperereze uza uriya muhungu urasihirira ashaka Wigeze ko Simoni kariya ni agahinda. Simoni urahise ugenda ugapfa kuri Simoni urahita. Gishaka kizanyumireho njyewe vavashuru nzakumirwe, ariko njyewe ntabwo uzaza mbeshya ngo ushake ngo njye ngushake, ngo gura ibi ngushake njye nigure wese wabiguze ntabwo yabiguze. Ntabwo yabivuze, ahubwo baravuga ati: "Uzaze kunsura." Ntashaka kumenya iwabo, ntashaka ko na wanyina umumenya, ahubwo aravuga ati: "Rero ndagiye ngewe ntahakari iwacu hari kamera." Ntabwo avuga. Ese wakatiye imbongo? Ni gute ukundana n'umuntu? Eh, I'm very full. Did you want to have a match? Yes, I finished eating tomato. My stomach is gonna burst. Boom. Well, be careful with that. Yes, it may boom clot. Boo. Hano muracyari ba bakobwa bagisura abasore muri ghetto. Ntabwo reka turi abakobwa. Byara mujye kukubeshya. Ntabwo turi abakobwa. Gusura nabyo wapi, keretse umbwiye nimba warwaye kandi ntabwo. Twebwe ubu turi ibiremwa bitari byabonerwa izina kuko ibintu byahinduye isura. Turi ibiremwa byaburiwe isura. Urakoze cyane, bwana perezida w'urukiko. Iyi nyana y'imbwa rero bita Prince, nyana y'imbwa niso. Abantu. Basigaye bagira imyenda bazana mu rusengero, niyo bajyana ngo kureba abashu, chéri, cyana kiki, shushube, gushaka akazi. Ubwibone bwaracitse, bambaye ubusa. Oh, baby. Kabyimba kabyimba maraho kabyimba wandese ndumva ko mbyimba. Ntunzwe n'ibintu bibiri: amafaranga, abagabo, amafaranga, abagabo. Ibyo bintu bibiri bigize ubuzima bwawe. Yego. Imana nirimo. Bibuze. Yesu we, ni umuvumo waturutse kwa Bariforomayi. Ibitotsi byako bikomeye.